ubuzima ni intambara intambara ikaba umukino ubwo ubuzima ni umukino watsinda watsindwe cyambere nuko ugomba kumenya hakirikare ku buzima ari intambara ushobora kumbaza uti ni iki cyatwemeza ku buzima ari intambara ngaho mbere yuko dutangira abanza umva akagakuru kuri umusirikare Lieutenant Joko Greton Welling yamaze imyaka 20 mu ngabo za Leta Zunze Ubumwe za Amerika mu ishami kabuhariwe ryitwa na Vessel yarwanye intambara yo muri Iraq akora za operasiyo nyinshi zatumye yambikwa imidari y'agaciro nka Silver Star, Bronze Star Medal, Meritorious Service Medal n'iyindi mu 2010 yavuye mu gisirikare ajya mu buzima busanzwe maze yitegereza ukuntu ubuzima bumeze yibuka intambara yarwanye arangije araterura ati Life is a war ubuzima ni intambara Turi mu buzima aho gushyira icyo kurya ku meza bigusaba kurasana kubona aho kurara cyangwa kwishyura ubukode bikagusaba kurwana ubutaruhuka gukundana bika burugamba kubana n'abantu muri iki kinyejana n'intambara buri wese ahoramo aho tugenda hose n'intambara z'ubuzima niba rero koko tuba mu ntambara z'ubuzima tugomba kwitwara nk'abasirikare niyo mpamvu none ku kwezi TV tugiye kugusomera Bibiliya y'abasirikare Bibiliya y'urugamba ni igitabo abasirikare bose kuva ku bayoboye abandi bifashisha mu ntambara zabo maze bagisomye neza bakegukana insinzi yatitawe ku ikoranabuhanga ubuhangange n'ibindi byose umwanzi wabo yaba barusha ibi ni byo kuko umujenerali w'umunyavietnam General Von Egenik Yab wari uyoboye ingabo z'abanyavietnam yari kifashishije yandagaza abafaransa mu 1955 ni mu ntambara yiswe ya mbere ya Vietnam Nyuma yaho kugeza mu 1975 uyu mujenerali yafashe igisirikare cya Leta Zunze Ubumwe za Amerika kimwaza kugeza gitsinzwe abanyamerika bava muri Vietnam batareba inyuma iki kiganiro kirarangira umenye ibikubiye muri iki gitabo cyabaye indahiro kuri benshi wakwemera ko n'abashoramari bakifashisha mu ntambara z'ubukungu naho Donald Trump yaragisomye yadukana politike yo guhangana yitwa Geopolitics maze bamugeza muri White House ategeka abanyamerika bose baba bamukundaga n'abataramukundaga undi mu perezida uyobora igihugu cyitwa ikimisozi igihumbi nawe yize kuvuga amagambo yanditse muri iki gitabo aho umuriro uturutse niho tuwusanga ntabwo dutuma ugera hano kugira ngo tuzarwanira aho intambara yaturutse bo bafite umwanya wo kurwaniramo ayo magambo wayasanga muri chapitre ya 3:11 y'iki gitabo tugiye gusoma ubana natwe ku kwezi TV nge nk'impano mari yose The Art of War It's the Bible of warfare, any kind, be it politics, real war, athletics, or competition in the marketplace. Ni Bibiliya y'urugamba no mu bundi buryo bwa bwa politike, intambara ya nyayo, amasiganwa cyangwa amarushanwa ku masoko. I once did a series of lectures at the New York Military Academy and noticed that many of the cadets carried the book to class. Nigeze kuba ndi gutanga amasomo muri New York Military Academy. Naje kubona ba cadets benshi bajyana iki gitabo mu ishuri The Art of War ubuhanga bw'intambara ni igitabo cyanditswe n'umujenerali w'umushinwa Sanzu hari mu kinyejana cya 5 mbere y'uko umuhungu wa Mariana Yosefu avukira i Nazareti ubwo bivuze ko imyaka irenga 2500 maze kwihirika iki gitabo yandikishije baba na wino kigeshinze imizi kandi buri wese afite amashyushyu n'amatsiko yo kugicishamo amaso ngo yivomere mu buhanga bwatuma aramuka muri ubu buzima duhora mu rugamba rudashira naho abasirikare bo bakakifashisha nka Bibiliya bahora basoma nk'uko umwarimu w'intambara na politike Muzehe J. Townsend amaze kubigarukaho mu kanya The Art of War ni igitabo cya chapitre 13 buryo se yihariye inyigisho ya nyayo yo kubwira umusirikare inzira yanyuramo agahangana n'umwanzi ku rugamba maze bikamugeza ku nsinzi yuzuye ejo akagera ku yindi ejo bundi yindi gukomeza muri ayo macapitre kandi ahishura amabanga amayeri uburyo n'inzira zo kurwana intambara mu gihe n'ahantu hanyawo reka dutangire dusome chapitre ya mbere muri iyi chapitre atangira avuga ko intambara ari icyago ku buryo ngo ibyiza biruta ibindi ari ukwirinda amakimbirane gusa gahamya ko nubwo bimeze gutyo ubuhanga bwo gukora intambara ari inkingi ya mwamba mu buzima bwose bw'igihugu ngo kuko n'igihugu bwacyo kibyarwa n'intambara nubwo ari mbi Sanzu ati ubuhanga bwo gukora intambara nibwo bugena ubuzima cyangwa urupfu ku gihugu ukaba umuhanda ugeza ku mahoro cyangwa ibyago bidashira ubuhanga bwo kumenya guhangana n'umwanzi ngo niryo somo ritagomba kwirengagizwa mu buryo bwose kandi uburyo bwo gutsinda umwanzi si ikintu kigoye kuko ugomba kumenya ibintu bitanu gusa kugenzura ibibera mu kirere ku butaka kumenya gutanga amategeko no kuyobora urugamba kumenya uburyo bwo guhangana ndetse n'ikinyabupfura gisumba cy'umwanzi ikindi kandi ugomba kumenya gukora imibare ugasesengura ikigutegeka gukora intambara ukareba amahirwe yo gutsinda no gutsindwa ukamenya imbaraga umwanzi afite wasanga kurusha ibigango ugahitamo kubivamo mu bijyanye n'urugamba rwa gisirikare Sanzu agira inama abayoboye abandi kutazigera na rimwe bahubuka mu gutera umwanzi batarakora imibare yose ahavuga ko igihe cyanyacyo cyo gutera umwanzi wawe ngo ni igihe atabizi cyangwa ngo mu gihe abizi ukaba wabanza kumuhuma amaso Sanzu ati niba witeguye gutera umwanzi wawe ugomba gutuma abona ko icyo gitekerezo kidahari niba uri hafi y'umwanzi wawe ugomba gutuma agira ngo uri kure nuba uri kure yajya agira ngo uri mu marembo ye tegereza witonze igihe umwanzi wawe afite akajagari uhita umufatirana umusenyi
igaragaze nk'aho uri umunyembaraga nke maze kwishongura hakwendereze uhita umutungurana imbaraga atigeze anatekereza. Izo nama zose zizakugeza ku ntsinzi, kandi umenye ko umujenerali utsinda n'uwakoze imibare myinshi ariko ya nyayo ku rugamba. Utsindwa nawe aba yakoze imibare ariko mike kandi ipfuye. Tekereza none uko bizakugendekera umunsi uzishora mu rugamba nta mibare na mike wakoze. Niba udafite imboni yo kureba uko urugamba ugiye kwishora mu ruzarangira, rekana no kwiyahura mugenzi. Muri chapitre ya kabiri sana nzatanga inama z'uko warwana n'umwanzi wawe, ariko ukabikora nk'umurabyo ukamutera ukamurimbura bikarangira n'izuba ritararenga. Ngo kuko wirindiriza intambara n'amakimbirane n'amari gihe kinini ni kuhomba byinshi. Kandi niba uri guhangana n'umwanzi, menya gukoresha ubutunzi, wirinde ko wapfusha abantu. Gusa ntukajye urwana urimbura icyo uhe nacyo cyose nk'ibiribwa, ubutunzi no kwica abasirikare b'umwanzi, kuko n'umutungo wanagufasha kugera ku ntsinzi. Hari aho bisobanura neza hasi. Akomeza yigisha kwigengesera kuri sasu rya mbere ngo utangije urugamba. Ati banza wisuganye maze witugatuge, nuko utangize urugamba rumeze nk'umurabyo aho uzatera ku muvuduko udasanzwe maze ugatsinda urugamba rw'igihe gito. Mwumve mbabwire, ntimugakunda urugamba ruramba kuko urya niyo warutsinda uzahomberamo byinshi. Ibyo rero uzabigeraho mu gihe ubanje gukusanya ingengo y'imari, kwegeranya imbunda n'ibindi byose byo kwifashisha maze ugatera uteye bya nyabyo. Aha sanzu yongera kwatanga inama idasanzwe nawe yagufasha. Ati "Burya insinzi ruti izindi ni ugutsinda umwanzi wawe utarwanye. Niba ubona ubundi buryo bwo kwivuna umwanzi udahagurukije intwaro n'igisirikare, bukoresha. Utsinda umwanzi wawe mwibanga no mubwira ubuzamutera kwicuza icyamuteye kukwendereza. Uzahorana insinzi niba uzi igihe cyanyacyo cyo kurwana n'igihe kitari icyanyacyo cyo kurwana." Niko sanzu wabivuga. Muri chapitre ya gatatu yitwa Attack by Stratagem, hari ahantu Sanzu yanditse ati "Niba uzi umwanzi wawe nawe wiyizi neza, ntuzatinya ibizava mu ntambara ijana. Gusa niba wiyizi ukaba utazi umwanzi wawe, uzatsinga unababarire muri buri rugamba. Niba noneho utiyizi nkunamenye n'umwanzi wawe, ubwo ntuzatsindwa ku rugamba ahubwo uzarupfiraho." Uyu mujenerali akomeza kwigisha inzira n'uburyo bwo kwata ku mwanzi. Ati "Ujye umenya neza uko wakwinjira mu mwanzi, ingabo zawe mu matsinda zisesere ku muvuduko wazitoje. Igengesere mu kumenya aho umwanzi yoroshye, uhatse kamere kugeza n'ishye. Ujye kandi umenya gutera umwanzi umusanzi we. Jya wirinda kurwanira iwawe, erega byose byanarangira imitungo yawe ibigendeyemo. Niba kandi uri gutsinda umwanzi, ntugasenye ibikorwa bye. Uhubwo ubwenge buke wowe urwana urimbura. Umunsi watsinze uzicuza icyaguteye kwiyangiriza ibyakagufashije." Mu bijyanye n'imirwanire ya gisirikare, umujenerali yarigishije ati "Niba ubona abasirikare bawe baruta b'umwanzi, hita ubatangatanga babura amajyo n'amaza. Gusa uzibuke gusiga akanya banyuramo bahunga. Niba abasirikare b'umwanzi barunze hamwe, banza ubatatanye maze ubone kubarwanya mu matsinda. Nubona bakoze igisa nk'aya, uzahita wihisha. Nubona abasirikare b'umwanzi baruta umubare cyane abawe, kandi utarubyiteze, uzahita uhunga mu maguru mashya. Uri igicucu niba wiha kurwana intambara kandi ubona nta mahirwe yo kuyitsinda ufite." Chapitre ya kane y'iki gitabo ni Tactical Dispositions. Mbere na mbere, ntuzigere wifuza kurwana, ahubwo uzifuze gutsinda. Umwihanduza cumi ni we wifuza intambara mu cyimbo cy'insinzi. Uzi ubwenge abanza gutsinda akabona kujya ku rugamba, naho ingiji ijya ku rugamba igambiriye gutsinda. Aho sananzu yibanda mu gusobanura uko wapanga ingabo mu birindiro, uko wazigabanya mu matsinda n'inshingano zihariye, yewe n'amabwiriza atandukanye. Ukamenya kandi guha neza amabwiriza buri tsinda ryo kwitegura, maze mu buryo butunguranye ukagaba ibitero. Ubundi ngo ubugomba gutegereza igihe cyanyacyo cyo gutera mu mbaraga zitandukanye no muri za tekinike z'uruvangavange, ku buryo birangira umwanzi atamenye ibiri kujya mbere. Kuri iyi ngingo sananzu hari ahantu yanditse ati "Indwanyi nziza yishyira kure y'insindwi, maze igategereza amahirwe ya nyayo yo gutsinda umwanzi." Ati "Kandi mbabwire, kugira ngo udatsindwe biba mu maboko yawe, ariko gutsinda byo bigenwa n'amakosa y'umwanzi muhanganye." Wibwe ko turi gusoma igitabo The Art of War cy'umujenerali w'umushinwa Sanzu. Chapitre ya gatanu, Use of Energy. Sanzu aza yigisha uburyo bwa nyabwo bwo guhanga udushya mu rugamba, ndetse n'uburyo bwo kugenzura igisirikare kinini no guhangana n'igisirikare kinini. Yewe aha kwigisha kutagomba gutinya igisirikare kinini, kuko ngo kugitsinda bisaba kureba bingenze muri cyo, maze ukabikiza utitangira igitamo, nuko abasigaye bagacanganyikirwa no kubura amabwiriza. Aha yongera kukwibutsa kutagomba gufata abasirikare bawe bose ngo barunde hamwe. Ati "N'umusazi uwo ari we wese urunda ingabo ze hamwe." Muri iyi chapitre niho ahugura abasirikare n'abandi bakwifuza kugendera kuri iki gitabo kumenya gukoresha igihe. Ati "Bara neza buri munota, ububyaza umusaruro. Igihe mu rugamba ni imari ishyushye, kandi mu rugamba burya hari ibintu bibiri gusa: ugutera ujya mbere no gutsindwa ugasubira inyuma wirwanaho. Ibyo byose uzabikora mu gihe wabaze igihe neza." Chapitre ya gatandatu ni imwe mu zibitse ubumenyi buhanitse mu kugera ku ntsinzi, Weak Point and Strong. Muri iyi chapitre sanzu aza kwigisha uko wavumbura ahaherereye imbaraga nke z'umwanzi wawe, ngo kuko buryo uwo ari we wese agira hadakomeye. Iryo ni ryo banga ngo ryakubera ikiraro cyakugeza ku ntsinzi.
ati cunga neza unabanze gutohoza umwanzi wa umenya aho wamukora akababara maze nuhavumbura uhakubite ntampuwe aho uzahibande kuva ku ntangiriro y'urugamba kugeza umutsinzi ibuzabigeraho mu gihe wageze mbere aho muzahanganira maze umwanzi akaza neza umureba ibuzabigeraho mu gihe gwakuriya makuru ya nyayo yuko ahagaze no kukamenya aho umwanzi afite ibirindiro bijegajega no wubujije bwinshi wari wese utinyuka gusagarira umwanzi amuturutse afite imbaraga kandi niba nawe wumva neza ibi uzamenye guhisha cyane aho ufite imbaraga nke kuko umwanzi wawe nahamenya nawe urumva icyo azagukorera sana inzu yasoza agira ati buriya hari amazi ikirere ubutaka umuriro icyuma n'imbaho ati kandi izuba rigira igihe cyanyacyo cyo kurasa ubwo rero nahaweho kumenya igihe cyanyacyo cyo gutungura umwanzi wawe niba kandi utazi neza aho umwanzi afite imbaraga n'ahadashoboye ntuzishuke wiruha mu rugamba nawe Maneuvering ni chapitre ya karindwi aho uyu mushinwa kopeza abajenerali bayoboye abandi uko babikora neza kugira ngo bagere ku ntsinzi uko bapanga n'uko batanga amategeko ati mbere na mbere uzamenye ko ingabo zigomba kukumvira zikanakurikira amategeko watanze kandi uzabirengaho uzamwereke kuri ubu bubasha butagegahezwa ntuzatenye no kwivuga n'uwagerageje kugusuzugura kugira ngo bibere kabarure n'abandi babifite mu mitwe yabo iby'urugamba nta mitete bibamo wibuke ko ari ugupfa no gukira kandi wowe uyoboye abandi mugihe wafatanye n'umwanzi mugundagurana imbunda ku yindi inkota ku yindi ingumi kuri ingenzi yayo mu bumenyi bwose ufite bwabo bwinshi cyangwa buke mugihe wacakiranye n'umwanzi ntugomba na rimwe guhunga ubwonko bwawe bugomba gukora ku muvuduko usumba uko urugamba ruri kujya mbere byo menya kureba aho urugamba rugana ufata umwanzi urujyanye n'ibiri ku wibuke ko ikosa ryose wakora iki gihe yaba amahirwe ku mwanzi wawe menya gufata imyanzuro ibangutse kandi ya nyayo mu gihe nk'iki zungura ku mwanzi umujujubye abura icyerekezo uherereyemo ibyo uzabigeraho niba uri umuyobozi wa nyawe kandi utajenjeka ku rugamba gusa sanzu agatanga gasope ebyiri iya mbere mu gihe wazungurutse umwanzi uri kumuhabya uramenye ntuzafunge ngo udadire ujye usiga inzira yanyura amaguhunga kuko namara kuvumbura ko nta afite aho kunyura ahunga azarwana urugamba rwo gupfa no gukira birangira ubihombeyemo kumureka agahunguka mu kwikira umujombe bikwase mu mugongo bizakuzanira insinzi itagoranye gusa icya kabiri uzirinde n'ubu n'umwanzi wawe ufashe umwanzuro wo kwitahira iwe ntuzamukurikiye ngo ugambiriye kumusenyerayo jya umenya igihe cyanyacyo cyo guhagarika intambara utazurira igiti ukarenga ku gasongero bikarangira wituye hasi Chapitre ya munani yitwa Variation of Tactics noneho sana nzasobanura impinduka zishobora kuba mu rugamba ndetse akerekana icyemezo wafata kuri buri mpinduka ati mu guhangana n'umwanzi wazashyire mu mutwe kutagomba guhora witwara kimwe ujye uhinduka umere nk'amazi ufata umwanzuro utunguranye mu gihe umwanzi atarabyiteze kandi toza ingabo zawe kwakira impinduka yose yaba ku rugamba menya neza ko urugamba atari nk'izuba rirasira mu burasirazuba rikarengera mu burengero bwaryo urugamba ruhinduka buri munota maze rero ujye umenya guhinduka buri uko umwanzi wawe nawe ahindutse nubigira uzaba weshejagiye ko kwakira buri cyose yagukorera kandi ukamera nk'ufite ibisubizo byose by'ibibazo yaguteza muri iyi chapitre hari ahantu uyu mugabo yongeye kwandika ati niba utihangana ku rugamba bizakugeza ko kurimbuka niba uri ikigwari uzatsindwa intambara itaranatangira cyangwa ufatirwa ku rugamba niba uhubagurika uzikururira ibyago niba urwana ugamije ibyubahiro n'amashema uzacyura ikimwaro uwo ni sanzu chapitre ya cyenda sanzu yayikubiyemo ko hakwimura ingabo ku rugerero no kuzitwara mu gihe ziva ahantu hamwe zijya ahandi bizwi nka the arm on the march cyangwa moving the force aho uyu mushinwa kwigisha kumenya neza uko wagenda mu matware y'umwanzi ati igihe kibi kibaho ni igihe ugenda uzitonde kuko umwanzi yagutega igico maze ukagenda umusanga yakwiteguye nuko akagukorera ibyo ashaka menya neza guhitamo inzira ya nyayo yo kunyuzamo ingabo zawe kandi ubanze uyiharuze abatasi bajya imbere menya ko umuhanda wose atari uwo kunyuramo irinde gufata ingabo zawe ngo zigende mu ruvunganzoka siga intambwe ihagije hagati y'umusirikare n'undi kugira ngo mu gihe waguye mu gico uzatakaze umubare muto mu gihe ugenda ukeka umwanzi ujye ukoresha amaso yawe urebe kure hasi no ku mpande zose reba neza ibidukikije n'inyamaswa kuko nazo zagwa amakuru y'uko byifashe nubona aho inyoni zisakuza burya ziba zibona ikidasanzwe ubwo hashobora kuba ambush niba ubona ivumbi mu kirere ubwo hari impamvu wagakwiye kwitondera biranashoboka ko haba hamaze kunyura amafarashi nugenda mu gice gituje ujye ukoresha amatwi n'amazuru ibyo byose kandi uzanabitoza ingabo zawe yongera kukubwira ko ugomba kumenya icyerekezo uri kuganishamo ingabo zawe ati menya neza niba uri kugana mu butayu umenye icyo gukora niba kandi uri kugana mu birunga cyangwa mu bukonje ugomba gutangira kwitegura numara kandi kwambuka uruzi ujye wirinda kuruguma hafi
igice cya 10 cyo sanzu yagihari inyigisho yo kumenya ikibugo uri kurwaneramo niyo mpamvu icapitre yitwa classification of terrain iri ni isomo abatoza b'umupira biga cyane kandi nabo baza kuryiga muri icapitre ibi ni ukuri kuzwi na benshi sanzu ati nibuze ubwenge ugomba kumenya neza aho uzacakirana n'umwanzi umenye neza inguni zose umenye aho uzatereka intwaro ukabumureba mu gihori hori ugomba kubuza uko ikibuga kingana kandi ukamenya buri santimetero hatutazahorera ugakandagira mu mwobo cyangwa mu mahwa umwanzi akagufatiranira uri kwihandura akagukorera ibyo nawe uhora ugambirira kumugirira mu kibuga uzibuke gushyira imbaraga hazava ubufasha n'ibyagutabara aho uzahacunge nk'uko ucunga umutima wawe kuko umwanzi nahazibira zaba yagutsinze reba neza imbere yawe ureba aho umwanzi ari gukingakinga aho uhohereza ingabo za nyazo zizi gusenya kandi ntugatume umwanzi yisanzura mu kibuga muhoze ku nkeke mu buryo bwa gisirikare sare nzakomeza atanga ubwoko bwinshi bw'ibibuga byo kurwaniramo nka accessible ground igiswe deadlock terrain na enclosed aho hose naho kurwanira hatandukanye ariko ibanga ryo kwatsendera umwanzi nubwo buri hamwe hihariye ukwaho ngo nukuba warahageze mbere ugatereka ingabo mu bice byitegeye ukahagera nko mu rugo maze ukategerereza umwanzi umujenerali mwiza amenya hazarwanira akamenya ingabo ze ndetse n'ibibazo zizagirira ku rugamba ni ku uyu mwene wabo wa Jackie Chan na Jet Li mwamenye mu mirwanira bivuga Chapitre ya 11 muri The Art of War yitwa The Nine Situation. Sanzu yagarutse ku bihe kenshi ushobora kuzisanga muhanganye n'umwanzi. Ngo hari ubwo uzisanga uri kurwanira iwawe. Aho rero nubwo atari byiza ariko intambara zaba yagusanze kandi ugomba kuyirwana. Atuzirinda urwanda witonze kuko nudacunga neza uzasanga uri kwisenyera ibyo wiyubakiye. Gusa uzaba ufite amahirwe kuko uzabuza inguni z'ubutaka bwawe. Nawe wakandagira. Hari nubwo ariko ngo uzisanga uri kurwanira mu matware y'umwanzi aho nawe urabyumva icyo gukora nuko umwumvisha hari nibindi bihe uyu mugabo yagarutseho mu rugamba nka contentious open intersecting heavy difficult na diff situation ibyo bihe byose ntibisanzwe ariko ngo uzabyisangamo icyo ugomba kumenya nuko nta kundi uzaharwanira sanzu ati umva nkubwire hari ibihe byinshi byo kurwaniramo nko kwisanga uri kurwanira mu matware y'umwanzi hari nubwo uzisanga uri kurwaniraho umwanzi atazi mu matware yawe mu gihe cy'ishyiraniro cyangwa n'ahandi mu bwoko bwihariye icyo kumenya nuko hariho hose ugomba gutahukana insinzi wifashisha ubumenyi nagarutseho Chapitre ibanziriza ya nyuma yitwa Attack by Fire. Muri iki gice sanzu yanzikana uburyo bwo gukoresha intwaro zawe. Aha ni hakugira inama ko waho umuriro w'inkongi umwanzi. Aho uzarasa werekeza icuru n'uburyo ugomba gukora mu mbarutso. Sanzu ati, hari uburyo bwanya bwo gukoherereza umwanzi umuriro. Ubwa mbere ni ukumwubikira mu birindiro ukamusukaho umuriro utazima maze ukamumaraho ingabo. Ikiri ntuzibagirwe no kwerekeza umuriro habika ibyo kurya. Niba ubona utabishimuta ngo bigire ibyawe nta kundi uzabitwike. Uhagarika ari uko umaze kuhakongora. Ntuzabe ninjije yo kwibagirwa kurasa harunze intwaro. Aho uzahatekeza abasore baze gutwika bya nyabyo. Ibindi ugomba gutwika mbere y'ibindi ni ituma naho ry'umwanzi. Iryo uzarisenye ku buryo azasigara ameze nk'ikiragi. Ahariko akakugira inama igiri. Mu gihe urashe umwanzi ukumva nta gusubije, ujye wigengesera burya hari ikidasanzwe kiba cyabaye. Ikindi ati ntuzaba umwasama wo kurasa ubusa upfusha ubusa intwaro kora mu mbarutso wabonye neza igipimo maze ukirasa udahusha menye neza ko icy'agaciro ufite ari iyo ntwaro yawe ikomeza kuba intwaro mu gifite umuriro muri yo ubwo rero ujye winjira mu rugamba uzi neza ko ufite umuriro uhagije wo guha umwanzi wawe asoza icapitire ya 12 agira ati umuyobozi w'urugamba z'ubwenge amenya kurinda no gukoresha intwaro ze neza nuko nawe intsinzi kuyinda kandi ku midari itagira ingano Chapitre ya nyuma y'iki gitabo ni yagaciro katangirirana ifite ubudasa muri buri rugamba niyije nitsinze mu buryo buziguye iyi sanzu yayise use of spies gukoresha abatasi ahatangira agira ati uwo ari we wese wirengagiza ubutasi uwo nta muyobozi umurimo ntakwiye no kugira umuntu n'umwe ayobora ku rugamba uyu azarinda saza atanakoze ku nsinzi n'imwe igituma haba habagabo batsinda nuko baba bazi gutoranya abahanga ngo bajye kubashakira amakuru ya nyayo icyambere ni amakuru ibyo hari radio ihora ibivuga sanzu akomeza avuga ko ubutasi bufite umumaro ukomeye akemeza ko ariyo soko y'amakuru atumushusha shanya neza urugamba rwawe ubutazi kandi ngo niyo nkomoko y'imyanzuro yose wafata ati uru ubwenge buke we wisukira umwanzi ubutasi bwawe butarakumenyesha uko ahagaze ntuzicare ngo wumve ko ari wowe uzi gutata cyane menya ko n'umwanzi wawe atata wowe horerega gutata abatasi b'umwanzi wawe nubafata ubiyegereze ubahe ruswa n'uduhenda abana maze bakuvungure ku makuru n'ibiba na ngombwa ubahakaze ko kugutatira bashebuje niwiga neza gukoresha ubutasi ukwiga gutoranya abatasi ba nyabo kandi nawe ubwawe guhora witatira ushakisha amakuru ku mwanzi wawe bizarangira umwanzi wamutsinze mutanarwanya Sanzu avuga ko ugomba kugira abatasi b'ubwoko butanu ngo hari abagomba kuba mu matware y'umwanzi local spies ugomba no kugira abandi batasi bagomba kuba mu bantu bawe internal spies ngo ugomba gufata n'abandi batasi wafashe bagutata maze ukabatuma kujya gutata bashebuja nabo bakitwa double agents ngo uzanagira abatasi bajya gutanga amakuru atari yo kubanzi bawe doomed spies ngo noneho n'abandi bagenda bakakuzanira amakuru ako kanya live spies uyu mu filozofe w'intambara ari gusoza ingingo y'ubutasi ndetse n'iki gitabo cye yaragize ati
erega buri ubuhanga busumba ubundi no gutsinda umwanzi mu butasi urusha ubutasi ntazigira na rimwe gutsinda sibye nawe n'urubyaro rwe ruzatsindwa n'urwawe ubuziraherezo ubwo rero byose bishingiye ku butasi maze umwanzi wawe nakubwira icyo uzamwivuna uko ubishaka gusuzirikane ko icyambere atari ugusenya umwanzi bya burundu ahubwo kumuhisoma kemera kumurusha imbaraga akakuyoboka kukamugira inshuti gutinyekana kubaha niyo ntsinzi zaho uri gushashagiranaho niko sanzu wabivuga Muri rusange ngiyinyandiko yaciye ibintu hirya no hino ikaba indahiro ku basirikare abantu ku giti cyabo bakanyifashisha bivuna abanzi babo abanyemari bakanyifashisha mu ntambara yo kugera ku butunzi abakinnyi mu rugamba rwo guhanganira ibikombe no mu zindi nyiri nyinshi z'ubuzima naho abanditsi mwakunze nabo bariherereye bakoporera iki gitabo maze bigitira ibitekerezo bya Sanzu warushije abandi mu gukopera Sanzu n'umwanditsi abanyepolitike bahariye umwanya wawo Robert Green uyu niwe wanditse igitabo abanyepolitike bifashisha mu kuzonga abanzi babo kandi bakagikuramo amageri ye nyayo yo gutumagira mu buhangange The 48 Rules of the Power n'ugisoma uzasanga yarakopeye Sanzu yongeye kandi kwandika ikindi gitabo cy'urugamba gikumiye amahame 33 yo kwifashisha mu ntambara akita The 33 Strategies of War muri iki gitabo Robert Green yaragize ati to Napoleon Sun Tzu the godness antenna and my cat Brutus abo bose ngo nawe yagitoye wumvishemo Sun Tzu uyu kandi wange gufatanya n'umuhanzi rurangiranwa mu njyana ya hip hop 50 cent bandika igitabo The 15th Law aha nanone ucishijemo amaso ubona ko rwose bakopiye Sun Tzu si Robert Greene gusa wakopiye Sun Tzu kuko n'umuvumbuzi wa politiki ya none Nicholas Machiavelli na washinjwa kwiba inyandiko za Sun Tzu mu gitabo The Plans yanditse kandi kikanashingirwaho amahame ya politiki ya none mu kizwi nka Machiavellianism uwanyuma twasorezaho n'irwanya abayapani bose bemera ko nta muntu wamuhiza uzigera unamuhiga mu kurwanisha inkoro Miyamoto Musashi uyu nawe buri minsi irindwi ngo ashiremo umwuka yatsohe igitabo cyakunzwe n'imbaga cyitwa The Book of Five Rings uburyo bw'imirwanire yavuzemo nabwo urebye ni igitabo The Art of War cya Master Sun nikabashinwa bitaga Sun Tzu iki gitabo gisa n'icyazanye impindura amatwara ku isi noneho abakibyaje umusaruro kurusha abandi ni nka Napoleon Bonaparte mu France wagisomye akigana chess maze akigarura uburayi bwose naho umunyamacedonia Alexandre le Grand we yakigishijwe n'umufilosofe Aristotle maze yigarura isi yarizwe icyo gihe ataragera no ku myaka 30 ibya General von Guienguiam umunyavietnam wakifashishije akandagaza abafaransa n'abanyamerika byo ni inkuru itari bagirwa iyo kwa Oncle Sam mu magambo make iki gitabo cyageze uruhare mu ntambara zose zabayeho kuva mu kinyejana cya gatanu mbere y'amazi ya Yesu wasanga yenda na M23 Putini cyangwa Zelensky nabo wasanga baragisomye ngo barahuremo amabanga y'uko bahangana n'abanzi babo dore ko intambara zabo zirimbanyije gusa mw'abantu umwe mumenye ko Sun Tzu yavuze ko intambara ari icyago kandi insinzi uruta izindi kaba gutsinda umwanzi mutarwanya kuko intambara zose zidasaba amasasu erega amahoro araryoha nubwo byarwa n'intambara niko Sun Tzu yabivuze iki kiganiro nkikiza akadomo Kusikitonerwa nakumenyesha ko iki gitabo nakigarutse mu ncamake nifashije kopi zo mu cyongereza nk'iya Lionel Gires yo mu 1910 n'iya Thomas Crell yo mu 2011 kuko umwimerere w'iki gitabo wanditse mu gishingwa nacyo cyakera ukurikira ibiganiro by'inyigisho nk'ibi ku kwezi TV nge nkitwa Impano Marius bye Hello fans of Kids Corner babyeyi mwamenye ko bitakira inzozi ko abana banyu bagenda mu ndege Ubu Children's Arc Limited kufatanye na Rwanda ya twabateguriye urugendo shuri kuva ku kibuga mpuzamahanga cya Kanombe kwerekeza I Kamembe mu rwego rwo kumara abana matsiko ndetse no kubungura ubumenyi uko ingendo z'indege zikorwa nyuma yo kuva Kamembe abana twese tuzerekeza I Nyamata kuri Sama Paris aho tuzidagadura mu mikino itandukanye harimo nko koga muri piscine gusangira tugakata keki maze tukarushaho kugira ubuzima bwiza Mubyeyi kwandikisha umwana ni ukwishyura amafaranga 250,000 by'amafaranga y'u Rwanda gusa ku bana batazashobora kujya I Kamembe bazakora urugendo shuri ku kibuga mpuzamahanga cya Kanombe aho bazasura indege bagasobanurirwa uko ikora ndetse n'uko iteye nyuma y'uko abana basura indege bazerekeza kuri Sama Paris n'urwego rwo gusangira ndetse no kwidagadura kwandikisha umwana muri urugendo shuri ni ukwishyura amafaranga 35,000 by'amafaranga y'u Rwanda naho ku bana bifuza kuza kwidagadura na genzi babo kuri Sama Paris gusa bo bazishyura amafaranga 25,000 gusa uru rugendo shuri ruzakorwa mu byiciro bitandukanye ruzatangira tariki 3 z'ukwezi kwa 8 2022 kwandikisha umwana muri ibi byiciro byose ni ukwishyura kuri MomoPay 43,02,06 iki gikorwa cyateguwe na Children's Arc Limited giterwa inkunga na Rwanda ya Rwanda Airport Company ndetse na Sama Paris Ku bindi bisobanuro mwabaza kuri 0783 44 68 73 Children's Arc Limited Free Child Free Violence Wow